utabizi ugasanga uri mu mbaraga z'umwijima ugasanga Satani yarakuyobotse uri kumukorera kandi wagakoreye Imana ikaguhishurira noneho nyuma mva mu rugo ndibuka ko navuye mu rugo ngiye gushakisha imibereho gushaka ko nabona nk'igihumbi cyo kurya wenda ubutaha nabwo nazabizana nabyerekana transfer ni abantu bazi Kanombe ni bande abantu bazi Kanombe niho baduhereye transfer rero abazi Kanombe ngo kagira Imana itaramishurira ngo nyereke ngo bimeze bite ahubwo nkeka ko ibyo byose byavuye muri uwo mwijima w'abapfumu noneho igisebe kukigira nararyamye igisebe urapfutse urumva nyine igisebe cyo baragipfuka ntago igisebe bagishyiraho sima igisebe cyo baragipfutse kirapfutse ahubwo sima kuko ari ikintu kiba gikomeye ikintu nabwira ntago mbwira abantu muri rusange ndabwira abantu bakunda gufata ibintu nka bra iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocente iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocente ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana manzi na Innocente nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocente songa mbere turabashyigikiye Oya sireka nongera ngo ikaze kuri Manzi na Innocente muri kumwe na Nyashya Rwanda Rwanya rwakazamura igishoro by'Abanyarwanda gasika mutondo za sana n'imugoroba sama teragake kajyaga sambura igice kuri Manzi na Innocente birebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka dutangiranye imbaraga nyinshi kandi dufite akazi kenshi tugomba gukora mu gihe gitondo gusaba kwa subscribe nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoza ndakwinginga ngo saba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoka maze iminsi nkwinginga ngo saba cyane kugitwandikira muri comment kugira ngo turebe icyo twahindura ndetse nkeneye inama zanyu by'umwihariko cyane kurusha ibindi bintu byose ngiye kuguha ikaze kuri Manzi na Innocente TV uyu munsi mfite abantu babiri mu minsi yashize mwabonye umuntu waje akantera icyugazi akanzagara mugane w'abandi b'ubu ngubu nkabura amahoro mu mutima wanjye ariko nkavuga ati ibi bintu byose ngomba kubicamo kandi nkabicamo neza cyane uyu munsi rero nifuje kumuhuza n'umukwe wabo kambivuge gutyo afite ibyo ashaka kumubwira afite ibyo ashaka kumubaza nyuma y'ibyabaye byose mbahaye ikaze murakoze cyane murakoze cyane rwose Imana ibahereza umugisha kuduhereza ikaze nubwo byabagoye kutugeza hano ndabigoranye cyane ariko turabishimye cyane kandi turabashimiye dushimiye n'Imana iminsi ni sawa kubera ko impamvu ze gutyo burya iyo bukeye bugacya uhumeka kandi ufite ibibazo runaka uhita uvuga ngo iminsi ni sawa iminsi igenda neza rwose kereka wenda bukeye niyo waba mu buhumekero harimo ikibazo ariko ureba n'umutima utera aho ngaho uvuga ko ari sawa cyane nibyo nahereye mvuga burya nkunda kuvugira mu migani umutima uratera arahumeka ariko ntagavuga n'ubu ngubu ntagavuga ariko uko biri kose kuba duhumeka Imana iracyaturinze kandi byakunda gutangira mbwira abantu cyane ibibazo uri gucamo uyu munsi ubona bikugoye birenze ubwonko bwawe hari impamvu biri kuba kandi kugera kure cyane burya ntago ariko gupfa nta n'umuntu ujya utanga ubuhamya ategeza acamo umunsi bishobora kuba ari bibi ejo bikaba byiza cyane icyambere no gutumbira Imana gusa kwizera ko nyuma y'imbaraga z'abakomeye ndetse nyuma y'imbaraga z'ibyisi yose ari imbaraga z'Imana isumba byose bimeze bite sister meze fresh urakomeye uyu mwanya uriyumva ute meze neza kumwe n'umukwe wanyu nifuje kubahuza
kugira ngo turebe cyangwa se muganire mbere yuko tuzajya mu rugo ukureba Innocente uko ameze sibyo none nabonye aricyo kintu kihutirwa cyane kurusha ibindi kubera ko ngewe numvaga ari urugamba rukomeye cyane ngira ngo nacyagenda ndaguhamagaye kuri telefone nawe urabyumva ngiye ko hari byinshi ushaka kumubaza hari n'ibyo ushaka kumubwira ku bibazo byose byabaye cyose ikintu cyose wibaza namuzanye kugira ngo ugire iki ukimubwire uretse nawe n'abantu benshi wenda baba bashaka verification bagashaka kureba ko wenda ibintu ari byo bakaverifyinga before y'ikintu runaka before something bakabanza kuverifyinga wenda nawe hari igihe wenda yabona nuba atari yizera ko mukuru warwaye cyangwa se mpaka kugeza igihe amwiboneye cyane ko yagira ngo wenda abone niba nibuze mu kagare ariko Imana yaratsinze ngenza kuri moto nubwo abanterura ariko naje kuri moto kugira ngo tumushyire kuri moto tubone tumugejeje aha ngaha hari ibibazo mubona ko afite n'ibifuko bishyashya ntabwo byoroshye hari ibintu bishyashya ariko nta kundi byose tugomba kubicamo tukabizungurukamo kuko isi niko imeze isi ni uruziga wango ushobora kuzungurutsa ukisanga mu bintu byiza ejo ukisanga mu bintu bibi ariko tuba tugomba isi ni rotation igenda igira gutya nyuma ariko hakaza kuba revolu ikaza kongera kugaruka rotation ni gutya revolution ni gutya iraza kongera ikiyubika ugasanga bikubayeho cyane niko biba burya ndabigereranya cyane hari ukuntu wenda ku bantu babashije kugira amahirwe yo kwiga reka mbivuge gutyo batubwiraga ko muri geography batubwiraga ko isi ikora rotation izenguruka izuba hamwe ariho bivuga ko hamwe ushobora gusanga hamwe ari ku manywa ahandi ari mu ijoro ngo ku isi izenguruka izuba hari aho igera noneho imirasire y'izuba itakiri kubasha kuyigeraho ugasanga hamwe burije ahandi nako rero n'ubuzima bumeze niko ubuzima tubugira nk'imvura urabona kuri ubu ngubu hari abantu imvura ishobora kugwa ikabanyagira bakomeza bagakora ibanyagira kandi wowe wayitinya uri mu buriri ariko nawe ejo bakajya mu buriri wowe ikakunyagira ntawe itageraho buri wese niko bimeze isi ntisakaye buri wese yavirwa nuko bimeze izuba rirakunyagira undi we yaryugamye ejo bikagenda gutya ibintu byose birakunda nk'ubu hano ahangaha twicaye ndi kubona hari hafi ruhurura hano hakurya zindi niba biri bukunduka bibereka hano hakurya hari ahantu hano hakurya mbona urabona harabomotse harabomotse amazu yaraguye ndi kubibona aho twicaye amazu yaraguye yego kandi hari umuntu ufite etaje urabyemera aho ruhurura itari ariko burya Imana ntago wabona nawe ruhururije buriya ikamuzaho nayo ikabomoka niko bimeze tujya tubirebera mu Butaliyani cyangwa se n'ahandi hagiye hatandukanye muri Amerika muri Canada hari za ice za ice urubura hari igihe ugasanga imodoka zose zibaye umweru bantu muri Amerika si mubizi barabizi cyane barabizi hari ikintu hari corde hari bukonje buteye ubwoba baheze no mu nzu barwaye amagripe ateye ubwoba gusohoka ni uruhushya urumva ariko hano tumeze neza isi ni rotation life is a circle ubuzima ni muzunguruka gutya ni uruziga ntabwo byoroshye byinshi byembura nihigira ibisubizo burya intore ngo no mu ishyamba ry'inzitane shakira inzira abati rero mbere yuko tuza mu rugo iwabo ndagira ngo mbanze mbahuze muganire nubwo kugera hano byabaye intambara byabaye imigeri kuri wowe kubera ikibazo cy'uburwayi ariko hashimwe Uwiteka wemeye ko ukiranga kongera ndagira ngo rero ngiye muhereze mikrofone cecekere sibyo muganire umukwe wabo akubaza ibyo ashaka byose nawe umusubize bitewe n'ibyo ari kukubaza oya nta kibazo rwose nta kibazo pe n'aba tureba batubaze tubasubize nabo ntacyo biba bitwaye mwe muganire ngiye muganire rwose
yimuye intebe yayirukanka ngo tuganire. Ibyo wibaza byose urabimubaza nta kibazo. Mbari n'ubutumwa wanyu bakugeneye ugomba kumuha urumuhe. Urakoze nyine kumpa umwanya ngira icyo mubaza. Yego. Hashize iminsi nyine mbona ibintu bitandukanye, nakubonye uba mu ishyamba, nyuma nkubona nyine n'ibikomere, ariko ntago nzi ngo wenda byagenze ute, niba ari ibikomere niba ari igisebe, nyine ntago nzi ukuntu bimeze. Ejo bundi mbona n'ibindi bibazo bya mukuru wanjye, biba ngombwa nyine uriya nyashya namubwiye nabi cyane rwose n'ubu ngubu, gusa namusabye imbabazi. Anyemerera nyine ko azampuza nawe ukansobanurira ibyo byose ku buzima nyine bwo mu rugo. Yego, ntabwo nyine nari mbaherutse, urabizi sinari mperutse mu rugo hari iwanyu kubareba. Rero uyu munsi nyine ndishimye kuba ndi kumwe nawe ugiye kunsobanurira uburwayi bwawe. Nyine ndabibona ko bitoroshye, wenda njye uko nabibonaga kuri kamera ntabwo, ariko buriya iyo ikintu utari kuri tere ngo wirebere, hari n'igihe uba wumva ari ibintu byo gufera biri aho ngaho, ariko ubu ngubu rwose ndabona bitoroshye. Icyo numva ni uko wansobanurira nyine imvano nkamenya n'icyo mbwira mu rugo, uko nyine nabonye n'ibyo nyine twabonye ko bimeze, nkaba nyine nasubiza nyashya mikoro ye noneho ukasobanurira. Ikintu rero, ikintu nakubwira kuri ibyo bintu umbajije, burya umbajije ikibazo cyiza kandi na buri muntu wese yakibaza. Umuntu wese uri kunkurikira yakibaza, se byagenze bite, nageze hano gute. Ari ikiganiro nashatse gukora, wenda sinzi nshobora kuzagikora Imana nimfasha. Uyu nantumira cyangwa n'abandi bakantumira nshobora kuzabikora nkagikora, cyo gusobanura uko bimeze byose. Ariko ntago byoroshye, nyine ntago biba byoroshye. Muri make twebwe ngewe sinzi uko byagenze, gufata umwanzuro hava mu rugo nkata umuryango nkagenda nkajya kwibera mu ishyamba, sinzi uko byagenze. Icyo nibuka ni uburyo navuye mu rugo, hanyuma nkibuka n'uburyo nisanze mu ishyamba. Ntabwo bindi nibuka uburyo nagiyemo, sinibuka uko byagenze. Gusa hari igihe umuntu aba mu mbaraga z'umwijima atabizi, ugasanga uri mu mbaraga z'umwijima, ugasanga Satani yarakuyobotse, uri kumukorera kandi wagakoreye Imana ikaguhishurira. Noneho nyuma mva mu rugo, ndibuka ko navuye mu rugo ngiye gushakisha imibereho, gushaka ko nabona nk'igihumbi cyo kurya nko mu kiraka, n'ubundi ni ikiraka. Hanyuma nyuma nza kwisanga nibera mu ishyamba. Noneho uko nabaye gutya, sinzi ngo nabaye gutya mu buhe buryo, gusa nkibuka ko hari imbaraga z'umwijima nabagamo, jya mu bapfumu, barabanjyana mu bapfumu bagira gute. Nkeka ko niko nkeka, ko Imana itaramishurira ngo inyereke ngo bimeze bite, ahubwo nkeka ko ibyo byose byavuye muri uwo mwijima w'abapfumu. Noneho igisebe kukigira, nararyamye buracya ndebye andi mu ishyamba, ngo navuye mu ishyamba ameze gutya. Ahubwo nararyamye, bukeye mu gitondo bucya ukuguru, urabona nk'uku kuboko bucya hano ugira gutyo ukareba hakurya, hose hari urunogo rumeze gutya. Ubu hano hari ikinogo kiva hano kikagera hakurya, hano kikava hano kikagera hakurya hano. Noneho ukuguru kose kwaragiye kurabyimba, urabona ko ukuguru kutangana n'uko nguko, kwagiye kurabyimba. Igufwa rya hano muri joint hano mu kagombambare niko babyita, hano byaratandukanye. Niyo mpamvu banshyizeho igisima kugira ngo igufwa ryo ryonyine barisubirane. Hanyuma icyo kinogo ngo kizava hari uko ngiye hehe mu Buhinde, ngo nibo bazakuramo icyo kinogo. Simbizi rero, gusa nyine
abaganga bakoreshwa na Nyagasani, gusa Imana yo kabyara niyo izagira icyo ikora. Abaganga niko batubwiye ko icyo kinogo igisebe kiri ahangaha gihinguka. niba ahubwo ari ibintu byatewe, ibintu byaje gutyo ntuzi. Oya, njye bwarakeye mbona n'urunogo mfite rugera hariya hakurya, sinzi ngo byaturutse he, sinzi ngo byagenze gute. Gusa nyine bitewe n'ivuriro tujyaho, abaganga nibo twahuye mu dogiteri turahura, yandika n'uruhushya rwo kujya hanze kwivuriza hanze. Ubu ngubu baravuze bati tuzajya kwivuriza hanze mu Buhinde. uzajyayo dore na Innocente ko mbona yarwaye. Nibyo narinde kugusobanurira, ibibazo nyine biza bihetse ibindi, ntabwo biba byoroshye. Ibibazo biza bihetse ibindi, mukagira Imana mwe namwe turabasobanurira ibibazo biza bihetse ibindi. Twagize gutya na madama ahita ahura n'ibibazo bamugirira nabi, sinzi njye ntabwo njya nizera, sinzi ukuntu biba bimeze, agirirwa nabi ariko uko biri kose ntabwo navuga ko nanjye ari wangiriye nabi, kuko njye ibingibi byaje mbere y'ibyamubayeho. Ibingibi byo byose byanjye byo rwose ni iby'abandi. Ibyanjye byo ni iby'abandi, ahubwo ibye wenda we sinzi uko byagenze. cyo kujya aho ngaho hanze. Nese ubona icyo gihe kizagera amafaranga bo nge rero ntago mbizi kubera ko mu bitaro baguhereza transfer yo kujya kwivuriza ahandi. Ntago bavuga bati uzagenda itariki iyi n'iyi, baguha transfer. Ubonye ubushobozi bw'aka kanya kujyayo uhita ujyayo, ubonye ubushobozi bw'ikindi. Gusa niba bakubwiye bati ibyo urwaye twese tubishoboye, baguha transfer yo kujya ahandi ukajya kwivuriza ahandi. Nge rero nimba n'ubushobozi niko babigennye abaganga, simbizi. Ubwo mbonye ubushobozi ni ukujya hanze, kujya mu Buhinde. Noneho amatike y'indege ariko sha naho sindajya mu ndege nyashya. Naho sindajya mu ndege, naho sindabona umuzungu ngo musuhuze mu ntoki. Noneho ngende njye mu ndege njye kuvurwa n'abazungu, byose bizaba because of God. Byose birashoboka. Ntago byoroshye ari mukanya komoza ku kintu cyo kuzajya kwivuza hanze. Mu byukuri ngiye ntago nari mbizi, ariko oya dufite n'ibipapuro. Wenda uno munsi sinzi niba nabigendanye, uno munsi sinzi niba nabigendanye, ariko ibipapuro birahari. Wenda ubutaha nabwo nazabizana nkabyerekana. Transfer ni abantu bazi Kanombe n'ibandi. Abantu bazi Kanombe niho baduhereye transfer rero. Abazi Kanombe ngo kagira Imana mwe niho baduhereye transfer transfer yo kujya hanze kwivuriza mu Buhinde. Gusa igufwa ryo ryo hano, igufwa ryo mo hano ryo ntago rikiri ikibazo kubera ko ryo bararigoroye. Niyo mpamvu hariho kino gisima kugira ngo igufwa kiriringanije neza. Hanyuma umwenge uraha w'igisebe urapfutse. Urumva nyine igisebe cyo baragipfuka, ntago igisebe bagishyiraho sima. Igisebe cyo baragipfutse kirapfutse, ahubwo sima kuko ari ikintu kiba gikomeye cyane cyo kigorora igufwa, kigorora amagufwa. Cyo rero uko biri kose kiri kugorora igufwa ryahanga muri joint, ryahanga muri ahanga gutya rifatanye ikirenge n'ukuguru gutya hano hagati, kiri kurigorora ngo risubire ku murongo neza. Ariko irusebe rwo ruva rugahinguka hano, ko bambwiye ko ruzavurizwa mu Buhinde, muri India, kuko transfer yanditseho India n'ubundi. Ariko tena nindaho gato hariho NB, nindaho gato
kuguru bashobora kuzagera mu Buhinde bakagukuraho kubera ko icyo gisebe gishobora kuzatera kanseri ntago byoroshye nyine niyo mpamvu umamagara rimwe na rimwe sinkwemerere cyane ndabizi ibibazo n'undi umuntu akabona aseka abaseka bose ntago ariko bishimye none se kurya mu rugo umusata ararwaye nawe ubwawe urarwaye kurya kwishyura inzu byo bimeze bite reka nkubwire bajya babivuga neza ngo utaranirwa garamye agira ngo ijoro riri hafi kandi utarahura n'ikibazo ntagira ngo bibaho ibyo rwose ngewe nta nubwo nkibitekereza kurya ejo bundi ushobora kuzabona usubona ukuntu ungana uku ejo bundi ushobora kuzabona nabaye nk'iki giti ngendana ukuri pe abantu mwikundira abapfu niko bavuga abantu mwikundira abapfuye ejo bundi ushobora kubona ngana n'iki giti kubera iki kubera kubura uko kurya nyine uri kuvuga nkwera ku rugero rutoya mbereho gato y'ibi ngibi bitaraba iyi meta ntago yankwiraga nashyiragaho ikagarukira nk'aha gutya nkayambara nk'aha ngaha gusa ariko ubu ndahorobya nambara nkahorobya nkageza mu kire hano hipfa aho ugutoki gutangirira urumva rero biriko biraza kugenda ngana gutya bazi ukuntu mbere nabonaga muri comment y'ibiganiro nakoze nkabona ngo yarabyibukiye ngo yageze gute ubu ntawe ucyandika izo comment nuko nyine nuko bigenda biza kurya Imana mfasha gusa wenda nguko ntago navuga ngo umwe arahaguruka akagenda akajya gukora twese turarimbye ntago twavuga ngo umwe arahaguruka akagenda agakora iyo tugize amahirwe pe kubeshya n'icyaha kubeshya ni kubi iyo tugize amahirwe nk'umuturanyi ko igipangu tubamo kibamo n'abandi bantu iyo tugize amahirwe nk'umuturanyi akaba arahishije tuba dusakiwe kuko bazi story yacu barayije bazi ko ntawe umuntu akura ikindi cya kabiri iyo tugize amahirwe abanyarwanda harimo abantu bakiri bazima tukabona nk'umuntu yohereje 2 kuri telefone yoherejeho 2 ahwi dutuma umwana arakana turera nako umuntu aragatuma akakumva iyo rero umuntu agize amahirwe akabona 2 dutuma ako kana akaza nk'umuturanyi akadutekera tukarya cyangwa nanjye nkasodoka huko no kuguru ko kurakora kunguko kurakora n'amaboko arakora ahubwo ikibazo nakangaka kugatera ngo bagende nuko ngo gakubaganya ko nisakirirego ntabwo biba byoroshye nikiyicarira ugatuzi ngakabigasekwa nk'akiza nuko ibibazo cyane ntekereza ko ibintu byose bakubajije ibindi asabikubaza twaje mu rugo byinshi wabimusubije ngewe ariko tugana ku musozo w'iki kiganiro kugira ngo umuhe icyifuzo cyawe ni ikihe ese ni iki kintu nyamukuru wumvaga ukeneye kumubaza cyangwa se ni iki kintu wansabye ko mbanza kubahuza mbere yuko ujya mu rugo iki kintu wari ugamije cyane ikintu nari ngamije cyane ndikumva ibye murabizi nyine kandi wagiye ukurikirana story ntago numvaga neza koko yaba ameze gutya bigeze aha ngaha nagira ngo nyine wenda ni kwa kundi adashaka gukora wenda kugira ngo yego ndavuga ati rero mbere yo kugira ngo njyeyo koko kambanza mpure nawe nitegereze mbanza ndebe ariko ubu ngubu nyine abibona ko yababaye ubu wasubije ugiye gukora iki nyuma y'ibi ngibi kuko nanjye ntabwo navuga ngo wenda nkawe uyu ni umukwe wanyu afite mukuru wawe nkawe umaze kubibona ibi bintu ugiye gukora iki se nka famiye yanyu n'ayo makuru ujyanye muri famiye kumutabariza ariko kuko wenda bajyaga bakagirana ibya bindi bye pe ariko ubu noneho ni ukugenda bahuruza
nta nubwo bakwiye kwicara ahubwo kuko ndabona bikaze wenda nabo sinzi niba babona ubwo ntabwo babona ubushobozi wenda bwo kumujyana aho ngaho mu ubwo Buhinde gusa wenda ariko hari icyo bakora bakagira wenda n'abandi bantu ku ruhande bagize icyo bakora noneho bagahuriza hamwe bikagira uko bigenda kuko ndabona bitoroshye. Uriya hari ukuntu ushobora kubwira abantu ikintu ugasanga ntabwo bacyumvishe bimwe na rimwe nkawe noneho mwiboneye nicyo ugiye gukora ku giti cyawe nyine ni ugushakisha nkanjye wenda uvuga ngo mfite bo bari mu rugo baricaye ntacyo bakora ni ugushakisha nyine ko hari icyaboneka ariko nubwo icyo cyaboneka ntabwo gihagije kugira ngo abashe kuba yagera aho mu Buhinde. Ku giti cyanjye nyine nzagira icyo nkora icyo nshakisha mfatanyije n'umuryango wanjye ariko wenda icyo twasaba abantu nyine bari kubibona twebwe ubwacu ntabwo twabyishoboza twenyine nyine wenda kumuvuza kumutike yo kumujyana no kumuvuza ariko abari gukurikira iki kiganiro babona nyine ukuntu umurwayi wacu ameze bagira icyo badufasha natwe nyine tukongera noneho basi tukaba dukemuye kimwe na Innocente nawe. ahubwo ngiye numva kuri side yanjye ese nkaho ubwawe byashoboka ko ushobora noneho kujya kubayo ukamufasha muri ibyo bibazo byose barimo wowe ukagenda ukaburiyo ugafasha mukuru wawe ukamusaidia mu bintu byose bishoboka wabikora ibyo bintu biba uri kubona muri iyi minsi ubuzima buragoye pe biba yari bishoboka nakabaye ngenda nkajyayo ariko nanone nanjye nkeneye kubaho ntabwo uri kumva nanjye ntabwo ndi mu rugo kandi mu bundi buzima ni gushakisha twese rero ndabona nitugenda twese tukicara ahantu hamwe noneho ndumva sinzi abantu bagiraga n'icyo babaha nta nubwo bizakunda. So reka ngushimire cyane tugana ku musozo ndagira ngo Manzi agire ikintu abwira abantu badukurikiranye ndetse n'abakunzi be muri rusange. Murabona ko ubuzima butoroshye afite icyo kibazo cyo kujya mu Buhinde ndetse n'ikibazo cyo mu rugo rwiwe. Nkunda kubwira abantu kenshi reka mbibutse n'uyu munsi mubwira ngo gira neza wigendere ko byagenda kose neza uyisanga imbere araha ngaha nawe nagira ikintu ababwira n'umuntu mukuru kandi nawe amaso yawe araguha atiriwe avuga byinshi amaso yawe araguha. Rero ikintu nabwira ntabwo mbwira abantu muri rusange ndabwira abantu bakunda gufata ibintu nka brage cyangwa se ibintu biri aho ngaho niba ndi bubwire uwo isi itarakaranga ibi kimushakira ibirungo burya ibirungo by'isi birahenda. Hari igihe ushobora gusanga sauce tomate yo gukaranga umuntu isi yo iyiguze nk'amadolari 100 isi kabiri gushaka ayo madolari kugira ngo ibone iyo sauce tomate yo kumukaranga burya isi itarakaranga nyine ibi kimushakira ibirungo ikinyarwanda kirumvikana ku bantu nyine bakibifata brage ku bantu bari aho ngaho burya ijambo ry'Imana ryo bitubwira neza nubwo nabo babikomojeho neza gira neza wigendere neza uzayisanga he imbere. Buriya iyo ugiye kugira neza kandi ntago wita ku muntu yigiriye wita ku mutima wawe ubikoze ntago wita ku muntu bikoreye kubera ko hari benshi bashobora kuvuga bati reka ati uwo muntu bari muri ibi bati gutya na gutya nawe nakaguru gakora gutya naga kupitije na kwirana reka gakwegera ni danje. Umva rero hari benshi bashobora kwibaza batyo bakavuga gutyo njyambyumva rimwe na rimwe ndi mu mahanda ndi kwigendera cya kwa muganga n'ahandi hagiye atandukanye nkumva ati yo ese nuko wabaye uzi ko twari tuzi ko ari filime uzi ko twari tuzi ko ari ibintu muri gupanga we data we hangibaza ntago rero njya nsubiza umuntu iyo ndi mu bibazo ndisekera ntago njya mpfa gusubiza umuntu kereka ndi muzima nibwo musubiza iyo bambwiye gutyo ndaseka nkakomeza nkagenda cyane ko hari n'umuganga watwakiriye bwa mbere kuri reception nawe yarabivuze ati se nuko koko biriseriye nuko wabaye apfukuyeho
agira ubwoba tuzi ko burya bya bintu uzi ko abantu bazatuma burya abantu bagira ngo bya bintu si ibyanyabyo kubera iki hari benshi nyine baza muri ubwo buryo bakaza atari ibyanyabyo bagakora ibintu bitari ibyanyabyo ariko nkeka ko buri ikintu cya mbere gitinyitse muri iki gihugu ni ukwiyitirira ikintu kwiyaturiraho ikintu cy'uburwayi atari byo ikindi cya kabiri kujya gukinisha igihugu hano hantu rwose ni danje kuyavanga ugiye gukora ku idarapo uziko nigeze gukora gutekereza gukora akaririmbo avuga nti basi reka nje gutira imbunda ni darapo ukuntu bambwiye yewe data uri ikigoryi uratekereza ariko mara i Kigali hari ibintu umuntu aba atakinisha mu buzima gusa nyine ntacyo biba bitwaye umunwa n'ururimi n'Imana yabiduhaye kandi n'inyama zigenga umuntu aba agomba kuvuga ibyo ashaka nta mpamvu ariko ubutumwa mbugeneye abantu bashobora gutekereza gutyo gusa ikindi mwakagira Imana mwe niba wenda mushobora kuba mwikundira abantu bavuye mu mubiri nabwo tuzabasabira nta kibazo nabwo tuzabasabira ntacyo bitwaye gusa nyine aka kanya byo birakomeye kanya birakomeye bantu mudukurikira mudukunda birakomeye ikibazo cyo kujya kwivuza hanze mfite n'ikibazo cyabo nasiga nzi neza ko barwaye batanavuga burya umuntu nge nibe nanjye ndavuga rwose ntago ndwaye umunwa ariko undi we nta nubwo avuga nkeka ko n'abantu wenda bashobora niba banamwandikira simbizi nkeka ko n'abantu bashobora kuba bamwandikira sinzi niba nabasubiza niko mbikeka ko hari abantu bamwe na bamwe bamwandikiye ngewe ari nge nabasubije bahana voice ari nge wabasubije ariko nubwo nayibaye navuga neza ntavuga rwose ridasohoka uko nyine ndi kuvuga nabo niko baryumvise rero nkeka ko mwakagira Imana mwe mumaze kubona ibyacu ntago byoroshye gusa dushize hamwe byose birashoboka together we can do better turi kumwe ibintu byose birakunda kandi biba ari byiza ikindi ikiruta ibyo byose ni urukundo n'amasengesho mudusengere dufatanye gusenga mutwereke urukundo mutube hafi hari n'igihe ntanarenga i Kanombe because of the love from the people of God Imana igakora ibitangaza ku bw'amasengesho y'abantu n'urukundo rw'abantu usanga sindenze he i Kanombe kubera ko niba mwibuka story y'umuganga wari ukomeye wigeze kugaragaza uburwayi bwe bukomeye byaje gukunda kandi atagiye kwivuriza hanze ndibuka umuganga sinibuka neza uko yitwa ariko yigeze gukora ikiganiro ku Isimbi TV kwa Sabe bayitwa nde muramuzi ariko benshi baramwibuka bari Dr. nde ntago mwibuka neza nabibonyeho niruka ariko biri kose byarakunze kubw'imbaraga z'amasengesho n'abantu birakunda arakira kandi yari umuganga ari umudokiteri ukomeye afite n'ibitaro byiwe bwite ariko yarakize byarakunze rero urumva ko natwe mwadusengera kubw'imbaraga zanyu amasengesho ubufasha bugiye butandukanye byakunda because of God nothing possible so rero reka mbashimire umwanya mwafashe mukaza anshimira n'umuntu wese wari dukurikiranye urugamba rugira urwawe urugamba rugira urwanjye urugamba turugira urwacu twese turebe icyo twakora ikimana izadushoboza nicyo tuzakora bye bye ndabakunda cyane